championnat ni juru ne navuga ko amakipe atangiye kwikandagira nk'ikipe ndaziri kumanuka nka Gorilla yavuze iti nkomeje kudebeka nshobora kumanuka ariko hagati aho ngaho ni ibitego nibyatubye ibitego byabaye biki cyane kuko ikintu umunani habonetse ibitego binga kwa gatandatu habonetse bine ugataranya ibitego ubirindwi byabonetse ku cyumweru 11 ugataranya ho bitandatu byabonetse ku munsi wejo 12 kandi ntabwo ari bibi cyane ubwo ko hari gihabwaga 23 byabonetse 25 25 byibura umukino bari bitatu bitatu ubwo byibura impamvu mvuze ngo byibura kuko ni bibiri buri mukino yego mikino ni 8 ibitego 17 ubwo byibura bibiri ku mukino ntibakwiriye kujya hasi yaho dukeneye kubona ibitego 20 renga abataka ubwo butumwa babagereho dukeneye kubona ibitego muri buri jurune birenga 20 yego ibyo nibyo bigaragaza yuko championa koko irimo abataka bakora akazi byabo twabwaga bya Barcelona yego mu mikino 4 ifite ibitego 15 niba ntibeshye kuko henshi ni bine mikino gikenewe imikino 4 y'umutoza mushya mu gihe mbere byo wari uvuze hari impinduka yantunguye ejo ntabwo natekerezaga ko buryo ikipe itsinzwe yarananiyenye bikururira ibindi bibazo ntabwo natekereza ko Gorilla yatsinda Musanze nta muntu wabyumvishaga byo ariko Musanze gutsindwa na Kiyovu iwabo ngo ngaho ngo Saddam ngo ngaho nde bakananirwa kwitekerezaho mu buryo bwa tekiniki kuva ngo turabura iki ikihe kibazo ese ikipe ntiyapanzwe nabi kwa rwambwiye uyu Musanze arambwiye ati ikipe yapanzwe nabi n'ejo ari panze nabi yagomba kubanzamo ariko ngo Saddam ngo niwe kibazo Saddam wo kwini none se urese Saddam ni ushobora wokwi uko ni muremure uko afite imbaraga uko ariruka nabyeretse abantu ndabwi nti ni mureba aramukoreha amakosa buri kanya mu gice cya kabiri arimo kumutega suko naba yarasitonye niba arananiwe suko ari umukinnyi wateguwe wereba deze igice cya kabiri deze mita kenshi yategaga ukwe amakufura ko aramusiga aramurusha imbaraga z'umubiri aramucenga akamusiga mpira mu kirere ikaba ngombwa rero ko amutega none se uyu munsi wavuga ngo Mbappe kunyuzo ngo wari Mbappe ariruka afite imbaraga nyinshi ahubwo ni ukubanza kureba ngo ese Saddam niwe washobora wokwi muri iki gihe niba uri umutoza ushobora kuba uti niyibeshye mazamo Saddam ariko biragaragara ko uyu okwi unyura 11 twari tumwiteze ku 9 none hari yo byemveni biradusaba plan B yo gufata wokwi ayabaye wowe wari witeze wokwi nk'umwataka hari plan nk'imwe kiyo vigikora hari ingingo aragukwepa amushyira 11 ni naho umwanya burya wokwi akunda impande karindwi 11 kugira ngo abone hagati aho rero kabiri wawe arashobora wokwi n'imikino isigaye uzaba uyirebera aba bakina kabiri akazi bazahura nako kuri wokwi bizabagora urumva rero aho kugira ngo batekereze n'iki dutsindwa bari kuri Saddam ngo yari amafaranga ngo yateguwe ejo ko batsindwe na Gorilla ni ukuvuga ngo na match ikurikira bashobora gutsindwa bakirangariye kuri ibyo bya Saddam ahubwo bakeneye kumenya ngo ikibazo dufite ni kimwe ese ikipe ibanzamo niyo abantu uyu musaza barambwira ati Idrissa abanzamo hari uwitwa Isaka abanzamo uyu munsi ari hanze Ben Yoshen afite ibitego byinshi niba ikipe yabuze abakinnyi batanu babanzamo icyo nyiri cyo gutsinda wikwiriye gushaka atazana nabo ngo ushake umuruzi Musanze Usta afite mchawi Musanze bagira wewe ubwawe ni wowe witsinze Musanze bagira cyo gukekana Musanze adufasha tereke mu match ya Musanze turi kuri Musanze kabisa ndabona ateretsemo Kiyovu na Itenseri adushakira match ya Musanze kazunga ariko nshimira Gorilla kwewe yabonye amanota 3 tutatekerezaga ntabwo twategereza ko haji yatsinda reka mvuga mu buryo cya shampiyona yacu harimo abanyemari yatsinda Trump derby ya pesa Fabrice sinari nzi ko derby ya pesa kandi tumaze kuzigira nyinshi Juvenal arahura na Fabrice Trump AS Kigali uvuga uti ninde yaba Fabrice wa Musanze yaba wa AS Kigali tumaze kugira derby nyinshi z'abaherwe ubwo na gasogi Juvenal akavuga ati ayanjye ndayifitiye ntabwo uri bunsinde gasogi kazi kavuga iti Kiyovu ndagushyira ku ruhande derby za pesa dufite ni nyinshi cyane tugira derby za pesa ku munsi weje kuri iyo match kazunga vuze ngira ngo narindi kumwe na mukude kuri stade ni nayo match mpamye neza ko Gorilla bameritaga kubona amanota 3 Gorilla yarushije ikipe bita Musanze abyageze Musanze barawubura Musanze irawubura navuganye n'abakinnyi ba Musanze barambwiye bati harano bageze badukubita sambusa iminota 4 tutarakora kuri baro numva ngo umutoza wa ikipe ya Musanze yakoze amakosa yahe yafashe abamediateri batatu barimo Imurani barimo Isiaka barimo umuntu bita Idrissa aba mediateri kuri batatu mukude bakina ibintu bimwe
skora bose yagera ugasanga batata bose nabakaseri ariko ibazano yageze afata umuntu bita Imurani asa nk'umwegeza imbere tuzi imbaraga za Imurani tuzi umubiri wa Imurani tuzi karitere ya Imurani kumufata umwegeza imbere n'ikibazo gikomeye cyane kumunani akiri umutwe akuna kumunani akina satira eh akanatsinda ibitego yari yafasha uvuga ngo harano yageze kuko batangiye bakina hagati naho ikibazo cyabaye igihe gorira batera passe nyinshi bari bafite plan yo gukina Idrissa na Imurani bateganye none isaka bajye imbere none gorira bafite umupira uriya mwana Jihadi nimero 16 Jihadi yaturuna bose bagashaka kumuzira icyarimwe bose bashaka kumwambura hanyuma uyu Simi wagetaho n'umwana akaba utanze akaba yiteretse kwa Nshimiye umutoza abuze ukuntu abigenza aravuga ati reka mpindure afata ba Idrissa na Isaka basubiza inyuma nka ba defenseur ba mediateur babiri aba mediateur ba gorira ni Noyimana Emmanuel Simeo na Nshimiye ndetse na Simeo ni batatu ariko Jihad ni ubushinzwe kwamura imipira no kuyihiga kaba Jihad ari hejuru cyane bakoreshaga umukasero umwe Jihad ari hejuru kude byagezaho musanzu ubona Medani bayi ikiraro bose ugasanga bagira uruhande rumwe ugasanga birutse ku muntu bose Isiaka ari gukina ku 10 ntashobora gutera ishoti mu izamu ntashobora gucenga ntashobora gukora free pass Isiaka ni ntekerezo afite umwanya koko Idrissa na agenda gake Isiaka no mu benchere Isiaka no mu benchere ahubwo aje tibita Fabio ajemo Fabio ubu ni titirere Fabio uramwe nambara gatandatu akijyamo nibwo musanzu yahumetse banabona igitego cyo kwishyura cyaye Imurani nibwo byabaye ngombwa ko cyaye Imurani yo yatsinda yatsinda igitego cy'umutwe ku munsi agize bitanu nibi batangaze ko nyuma y'isezo ashobora ku Kigali bahagura amasezerano ye yagize bitego bitanu dufite abakaseri babiri bakomeye batsinda tureke ibyo kugenda ku byakera ngo Imurani arashaje ngo Imurani arabyibushye namurebye umusanzi oya yaragabanyije uburyo yagororotse yagabanyije ibiro yagabanyije irungu uburyo yirukankana umupira hagati uburyo no ajya atana se ufite ikibazo cyo guhagara ku bintu bimwe gusa byahindutse abakinnyi yo bagiye mu ntara ahubwo barengwa bari Kigali Vince uko akina muri Mukura ntabwo ariko iyo bari kuyakinaga ntabwo ari kujya mu ntara ariko yibutse gukina neza yagiye mu ntara Imurani uko akina uko yagabanyije ibiro iyo bigabanya se kuva muri reyo ntabwo byari gushoboka ariko rero yarinze umusezero itamukeneye nibwo yibutse kugabanya ibiro uyu munsi umupira Imurani akina nta mukase rano kigaruka no sigaye nkunda uburyo ki akina ni Kigali nizamu yabona bishoboka rateramo kugira ngo acima kano niho anatsinda si ugukasa ageze bitanu Imurani ageze ibitego bitanu impamvu arimo gukina muri buriya buryo mukude ni uburyo abatoza bamworohereje bamwegeza imbere cyo nacyo nticyirengagize kukundi ekera kina arimo arakinira imbere kuko akina ari umukasero umwe byagorana byagorana kuko nka gorira kimwe mu bintu aba dominiye yabarushije ku munsi wejo kuri match cyo vuye umukasero kandi akina ari umwe umwe kandi akina neza urumva ikibazo cyari imbere ye abakina umunani n'abakina 10 ninde muntu ushaka guha umupira ikicuko yego Yes, match ya Musanze ngiyo bayiteretseho hanyuma ikintu navugaga uzi ikintu dome gorira yabarushije ku munsi wejo mukude ari Musanze na pe gorira yari ifite umukasero umwe uyu mwana bita Emmanuel nimero 16 bakunda kwita ngo ni Kutinyo uyu mupeti afite karite nyinshi mukude ni umutekinisiye azi gukipinga baro azi gutera baro ntakora amakosa hanyuma bafata ba miliyo ofansife babiri barimo uwo bita Simeo umwana navuga ngo taye ni Kalisa Kase n'umuntu bita Nshimiye aba bantu niba barayibonye bafashije gorira gukina baro nyinshi bajya mu kibuga cya defenseur kuko rega gorira attention gorira agiye gukina ku munsi weje gura abakinnyi bagera kuri bane babatitirire nta ndori wari urimo ndeshwe nta uyu musore mu defenseur kayigamba wari wakwepye Karema Eric ni yarara Eric Karema Eric nta wari uhari ba missinga bari babuze undi musore ninde numva ari nde wo kuri wo kuri kabiri kabangeri yaje muri axe urumva bivuze ngo gorira defense yayo mukude nayo yari wazi ntago ari komeye ariko kubera ko bakinisha ama mediateur benshi bazi gukina baro bajya imbere byabaye ngombwa ko bakina mu izamu rya Musanze kandi uyu mudefenseur wa Musanze ikintu namenye uyu nguru uri hoshiritse sinari mbize buri ya penalty yakoresheje ashobora kuba nka penalty ngo niba ari yakanga amaze gukoresha buryo ngo akoresha penalty nyinshi cyane sinari mbize ariko akenshi urebye impamvu ndibaza ni kubera ko akina na gasungu partnership ye n'ubundi ubona niwe uri inyuma kinira inyuma ni wo muri Peru nvuga ngo nta wundi muntu nvuga ngo uburyo urebye nk'igitego Musanze yatsinze ahantu gasongo yarari yagiye kandi ntabwo ari ku furani yari match isanzwe barimo bakinaga bisanzwe cya gitego batsinze cya kabiri ntabwo yari umupira uteretse nvuga ngo akenshi ruriho yisanga ari wenyine gasongo ya Musizi ubwo bivuze ngo ja ni ukeneye muri la defense niba ari gutyo bihagaze kuko niba gasongo ataka reba igitego cya mbere porote batsinze baranshije umupira
kuri marikaje mbi cyane hagati yabo Protein niwe mukinnyi mugufi wari uri muri kirya kibuga ariko batsinda ibitego ari babiri abagera munsi hano kumukandara abatsinda igitego igitego cya kabiri nabwo Simeo bakora ikosa kwa kuzamuka kwa Imurani basigo in espace gato ya Simeo arebana nizamu arawutero agenda uritunda ariko urumuzingo uremere cyane icya gatatu bakoze kombinezo kubera pauvre marikaje yo kutumvikana umupira barawuteye n'umutwe gasongara ukubise ugarukiye bakinyi ba ikipe agorira bakikoze kombinezo papa umuntu bita Rodrigue ndani ruri hoshi abaramurabye byari cyo kazungu yavuze niki nituza kureba Musanze ikintu maze kubona mukude uziko Musanze yaremaye ikindi iri mu rugo ariko iri hanze kubwa bya synthetique mu Musanze dakina n'abanyese ko arabo bagira bakadubura bakaje batumura rivangira batira Musanze rwoshye nagara umukinyi mbaho ubwo umuntu bakinana bazabanze barebe nyine ngo bakore partnership byivuze byiri barebe nibigishoboka ari rurihoshi na Jean dushimo mugenzi cyangwa se bajye bakoresha iriya yabo bakoresheje jo ku kibuga cy'ibitaka bari wabo cyangwa bagiye kwa gicumbi ariko kumbwira ngo ngutegereje ko Rihosha azakina neza ari gukinana na Gasongo udashaka kugaruka Gasongo ni yatira takera Gasongo ni yakirukanka ku muntu ngo amugarure agare umupira cyangwa atabutuye hasi turi kumwe rwose urumva Rihosha aba ari hagati y'urupfu n'umupfumu kuko Gasongo umuntu amucitse nta kindi akora no guhitakura ubwo rero Rihosha nawe hari giye yisanga ari wenyine nta kindi kintu yakoko urebye nk'ira baro iyo urabe muri video urahita ubona ahantu Gasongo arahagaze yari yarameze nk'uri kuva kuri kabiri ameze nk'uri kuva nk'ahantu nko muri recuperation yagaruka yego navuga ko nani iki kintu cyabaga ariko navuga ko plan zabaye imbi ku mutoza Musanze muri Mediane agira Obedi utaragize ikintu mu marira cya mbere nibyo rwose agira navuga donc nta kintu yari afite agira nimero 10 utari buze gutanga pass ya pass ya nyuma ngaho rutayizamu uri amugabo arambye nimero 9 w'Ijeya yirukanse kigutumwa wawe ndi w'umunyarwanda w'umunyarwanda umusore cyane ubundi akunda gusimbura ariko ejo yabanjemo yarari mu rwose yabanjemo kuko ikicuku ntabwo yakinye umutoza w'ikipe ya Musanze n'umuntu bita Maso babanze bamenye Mediane yabo bakura amasomo abiri kuri izi match ebyiri iyi match yabahuje n'ikipe ya Kiyovu Sport na match ya Gorilla habayemo guhuzagurika mu kwari nyabakinnyi ni kimwe mu bintu bikomeye cyane match ya Kiyovu bari nyabakinnyi nabi muri Mediane match ya Gorilla bari nyabakinnyi nabi match ebyiri barazitakaje ariko dore kibata kubera kwari nyabakinnyi nabi ngo nugukeka ngo wenda ngo kanaka ngo yari ngo nuyu yari eh hari iyo mukase naje kumenya ko nkuri match ya Musanze kazo niruka bazana match ya Kiyovu muri groupe e ya Kiyovu eh nkahita mvuga ni Cedrissa yicajwe yicaye ati ko ni Kiyovu azi yabayemo agomba kwigaragaza ibibuga by'ibitakara bizi nyuma naje gusacinga amakuru menya ngo baketse ko aya ni kuri macaperi ngo baje gukeka ko ngo hari umuntu ngo wanyuzwe muri kipe bagiye guhura ngo wigeze gutoza Musanze ngari connecte kuri adversaire hatari ngacamo ngo kubera ngo umutoza nawe ngari inshuti na Idrissa ngo wenda ngo bakeka ko yamuciyemo ngo ari pass bamutanzemo kugira ngo naze kubatanga ubajya hanze arenga iyo myumvire yabikenye cyane byose bitabo bituma muri gihe bafite 11 bashya haje mimi duka nyinshi zinabashirisha icya kabiri nyuma yo kumenya ko ari nyabakinnyi kubera ko bafite mihuzagurika icya kabiri mukude bareke gufata umupira wabo ngo bawubakire kuri kirya kibuga kirimo ubunyerere n'imvura bige gukina ku buryo bavuga ngo tugiye gukina kuko ibintu byababaye ku munsi wejo kuri Gorilla byababaye kuri match ya APR ntibarenga Demetre ntibarebonye kuri match ya Gorilla ku munsi wejo ntago bigeze barenga ikibuga kimwe cya kabiri bazagende gatera musa bige gukina ku kibuga kiwabo mu rugo banige no gukinira kuri synthetique mukude bigusaba iki kumenya ngo umukinyi ushobora gufunga baragakina kuri synthetique ninde ntabwo ari gupfa gukiramo abakinnyi gusa gatera musa ejo twarahuye arambwira ati giyewe nitoreza kubitaka ku kibuga kibi atari kubinyorera gukina kuri synthetique ati buryo witoreje ku kibuga cy'ibyatsi kujya kuri synthetique ngo biroroha cyane be biragufasha cy'ibyatsi ariko na rayon nitoreze mu office ngo burango witoreze ku byatsi bisanzwe synthetique ngo bugenda nkibaba re yitwara champion 2019 ntitorezaga mu nzove iyo watsinzwe hari giye yitwaza mu kibuga ariko umutoza yitegura neza bitewe n'ikibuga